aho muri iki gihe ikoresheje leta yacu dukangurirwa kwirinda dukangurirwa ndetse kuguma mu ngo n'andi mabwiriza yose uko tuyabwirwa ngira ngo dukwiye kumva tukagira ubwenge kugira ngo dushobore kwirinda turinda n'abacu nyamara ibi bihe mureke mbabwire ko no mu gihe cya kera uko tubisanga muri Bibiliya ndetse no mu buzima bw'Abanyarwanda ibi bihe bigoye ibi bihe birimo ibyorezo by'indwara ibihe birimo ibyorezo by'inzara ibihe birimo intambara ibihe birimo ndetse isenyuka ry'ibintu byagiye bibaho bice byombi badusomeye ari mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya ari byo twabonye kuri Babuloni bakatubwiramo umugambi mwiza Imana ifitiye ubwoko bwayo kimwe no muri mu Baheburayo igice cya 11 cyane cyane uriya murongo wa 40 twasomewe Imana iracyadufitiye umugambi binyuze muri iri jwi ry'umuhanuzi kandi tukibuka ngo aka kaga ubwoko bw'Imana Isirayeli bari barimo cyane ubwo umurwa wa Babuloni wasenyukaga Babuloni ngo bari bafite ikintu cyabaranze kirimo ikintu kimeze nk'ubujiji ariko kirimo n'ikintu kimeze nko kutumvira ndetse no kujijinganya ibyo byatumye abantu bamwe mu gihe hasenyukaga abantu barahunga ndetse n'abasigaye bose ngo bibwiraga ko ari ibintu bigiye gushira ndetse bakibwira ko ari ibintu bitazabagira ingaruka nyinshi nk'uko bamwe mu Banyarwanda uyu munsi babyibwira nyamara muri iki gihe cya Babuloni Babuloni yababereye Babuloni nk'uko njya numva imvugo za bamwe bavuga uyu munsi babona umuntu byayobeye njya byumva muri za Kigali n'ahandi bakavuga ngo umuntu yabaye Babuloni nyamara nitutitona natwe Abanyarwanda turaba Babuloni muri iki gihe cyane cyane ko ibyo bibwira mu kanya gato byaje kugeraho birahinduka bibwira ko ari ibintu bizamara umwanya mutoya ubuhanuzi bumanuka bubabwira ko bigiye kumara imyaka 70 yose mbega kaga kandi igitangaje ni uko ibi byabaye ku ngeri zose z'abantu nta cyiciro na kimwe cyasigaye kubera akaga no kubera ibihe barimo n'ubujiji no kudaha agaciro abantu bose byabagezeho yemwe ushingiye ku butunzi abakire n'abakene byose byababayeho ushingiye ku byubahiro abakomeye n'abaruheje byababayeho ushingiye ku bize n'abatarize byababayeho ushingiye ku myemerere abakuru mu madini bariho icyo gihe abatambyi n'abandi byababayeho mbese buri wese byamugezeho nk'uko uyu munsi icyorezo cya coronavirus bigaragara ko iyo kije ntawe gisiga ndetse twebwe nk'u Rwanda ndetse na Afurika ibyo biba ariho cyahereye ubu tuba tunafite akaga bavuga ko ari bya bindi by'abirabura bakennye ntago tubyishimira nta nubwo twanabitindaho byahereye ku bihugu bikomeye ubwo Bushinwa Amerika Canada Burayi n'ahandi yewe ntawasigaye none natwe byatugezeho kandi nta nubwo mpamya ko ibihugu bivuga ko bitaragerwamo nuko wenda batarapima ngo babibone ariko nabo bizabageraho niyo mpamvu rero nk'uko tubisoma mu gitabo cya 2 cy'abami cyo cya 24 umurongo wa 14 abahaye ba muri buhasome kubera igihe ntawasigaye kandi ibyo biratwereka ko abantu twese dukwiye kumva no kuba maso bibiliya iratubwira ko aba bantu icyabazunze cyane ari iyo myumvire benshi babayemo cyane cyane bahinyura ibyo babyirwaga ariko noneho uyu munsi twebwe dukwiye kudahinyura ibyo tubwirwa none se batubwire no gukaraba intoki batubwire no kugira isuku ibyo nabyo bihinduke imirwano ibyo nabyo bihinduke nk'aho tubaye abana b'impinja batazi gukaraba icyo ari cyo
nyamara kuva na kera na kare isuku ishingiye ku gukaraba intoki byari umuco w'ubwoko bw'Imana aho ndetse n'Abisirayeli ubwabo mu buzima bwabo bwa buri munsi batozwaga ngo kugira igikarabiro cyagombaga kuba ku muryango uyu munsi nakigereranya na kandagira ukarabe bagatozwa uburyo bwo kugira ubwiherero no kwisukura bagatozwa ubwo buryo bwo kugira aho isuku yabo irindirwa kugira ngo barinde ubuzima ibyo turabisanga mu gitabo cyo kuva igice cya 30 uhere ku murongo wa 18 kugeza kwa 20 igitabo cya Ezira igice cya 39 umurongo wa 24 ndetse no mu gitabo cyo gutegeka kwa 2 ni igice cya 23 uhere ku murongo wa 13 kugeza kwa 15 iyo myumvire kandi uyu munsi nk'abanyarwanda turanibaza ngo mbese banatubwire kuguma mu rugo nabyo bitubera ikibazo kera baravuga ngo urugo rubirutwa na gereza ese bigiye kuba nk'ibyo ngibyo uyu munsi abantu barasabwa kuguma mu rugo nk'umuti nk'ingamba ndetse nk'icyizere cy'uko ugumye mu rugo ukirinda gukoranaho n'abandi ukirinda ingero zitari ngombwa wakiza ubuzima bwawe none abantu barabihindura urwenya barabifata nk'aho ari ibintu by'ibikino ndetse hari aho numvise ejo bundi umugabo ngo bamubwiye kuguma mu rugo aranga bamufashe bati kutubahiriza amategeko ati umugore uri hariya arandambiye ati byashoboye ese koko birakwiye ko abagabo n'abagore barambirana birakwiye ko ababyeyi n'abana barambirana birakwiye ko abantu barambirwa kuba mu ngo zabo bagashimishwa no kujya kuba mu tubari yemwe noneho hari n'imvugo zitandukanye hari n'imyitwarire itandukanye aho abantu bari bamenyereye kwibera hirya no hino bumvaga ko uyu munsi ubuzima bwabo bwarangiye nyamara rero nibwiraga ko iki cyakabaye igihe cyo kugira ngo twirinda ariko tunabyaza umusaruro iki gihe cyane cyane aho abantu bakagombye gusubira inyuma bagasubiza amaso bari mu ngo iwabo bakareba hagati y'abagabo n'abagore ababyeyi n'abana ibyo bataboneraga umwanya iki gihe kikababera kubibonera umwanya ari ugutekerereza urugo ari ukwitekerezaho umuntu atekereza aho avuye n'aho agana umuntu atekereza ndetse n'ubuzima bwe n'imana ye umuntu anatekereza n'urugo rwe umuntu atekereza ahashize n'ahazaza ibi kandi tunibuke ko nta nubwo ari ibya none gusa no mu gihe cya kera muri bibiliya dusangamo izi ngamba zafatwaga mu gihe habaga ibyorezo nk'ibi ngibi habagaho ibyorezo byabaga birimo ibibembe birimo ibinyoro izo ndwara zanduza kandi abantu basabwaga nabwo kwirinda baguma mu rugo kwirinda badakoranaho kugira ngo ibyo bigende birushaho gufasha buri muntu wese kumva no kumvira usomye mu gitabo cy'abalewi igice cya 13 umurongo wa 1 kugeza ku wa 5 n'uwa 9 kugeza ku wa 11 ugasoma mu gitabo cyo kubara igice cya 17 umurongo wa 11 kugeza ku wa 15 ndetse no mu gitabo cy'imigani igice cya 3 umurongo wa 5 naho baratubwira ibyo kwirinda uko kwirinda nk'abakristo twari dukwiye kubona intangarugero cyane cyane kugira ngo dukize buri wese akize ubuzima bwe akize n'ubw'abandi benshi kandi abantu bose bakagira uko guhitamo cyane cyane aho umuntu yumva ko uko guhurura ari ukwihurura na wa muntu wakubitanye n'inkise ava ku isoko yaguze n'umunyu ataraza agira ati nyaboneka murampurure mwihurura dore ko ubundi yajyaga irya abantu none ngiye yagiye kundisha umunyu abandi nimutitondera bamara iyi coronavirus nayo ubukana bwayo busa n'ubufite umunyu ya kangaranisha abantu ariko twibuke ngo Imana iracyadukunda kandi dufite umugambi ibisuko by'ubwenge byatuma umuntu mu by'ukuri ananirwa ibi bintu byoroshye kandi byumvikana kugira ngo akize amagara ye n'amagara y'abandi nyamara Imana yaduhamagara kugira ubwenge igitabo cy'umuhanuzi Hoseya igice cya 4 umurongo wa 6 turabwirwa ngo tugire ubwenge kandi Imana ikatubwira ngo ubwoko bwanjye burimbutse kubera kubura ubwenge ngo ndetse
nabona uburwenye ndakureka yinginga abakristo ndabinginga abavandimwe kugira ngo twe kubura ubwenge muri iki gihe cya none ahubwo ndabinginga ngo dusubize ubwenge ku gihe dusubize ubwenge ku gihe tureka imana ibi imana dusubize ubwenge ku gihe twakira umugambi w'imana dufitiye mwiza nk'uko itubwira ngo nsibyo nibwira nzabagirira si bibi ni byiza kandi ni amahoro nubwo rero aba ubwoko bwahuriye muri ibibazo by'ibigeragezo birashoboka ko ibi bihe byatubera bibi ariko ubwoko bwa Isirayeli igihe bari muri biriya bigeragezo by'ubuhungiro hari ngo icyiza cyavuyemo imibabaro n'imvune ndetse harimo n'urupfu ngo byaje kugira amaherezo meza ayo maherezo ngo aza guhinduka nk'imbuto z'ubuzima bushya